Bishatse kuvuga ko waba umusaza yitwa Kevin. Ariko birarutaho kugira ngo yitwe umusaza yitwa Lavry. Wakwitwa umusaza yitwa Kevin. Nihe nyamaswa ubona yagitera story? Ngiye buriya nakuze numva ko bakamere ari akanyamaswa mba numva ko gakwavu mba numva ko gakwavu ari akantu kaganira cyane. Hola hola, this is Kigali Record. Nyobye ka bwiza bwacu bwigendera tugarutse muri cya kiganiro cyiza mukunda mwese the 3 Kigali Record the 3Question show. Aha tubazaniye umugabo murabizi ko abantu bose aho bahuriye na entertainment tugomba kubaho baza twatubazo twacu dutatu. Waramutse. Waramutse neza. Banza wibwire abakunzi ba the Kigali Record 3Question show. Amazina yanjye nitwa Gikundiro Ivan ariko abantu benshi nyine bakunda kunyita Lavry. Ni Gikundiro bahinduye mu cyongereza banyita Lavry. Okay, Lavry, Lavry tukumenyereye mu bintu bijyanye n'amafirme n'abakunzi bacu benshi barakuzi barakuzi muri no minsi uburiye hehe muri iyi minsi se hari ukuntu umuntu afata igihe akaba yihugiyeho ariko hari n'izindi movie zitarajya hanze nazo nkirimo ndakina. Ushatse kuvuga ko hari movie nshyashya tugiye kubona muri no minsi watubwiyeho byibuze nk'akantu nimba ari atari ibanga nk'izina ryayo? Ntago nazita nshyashya, ni ibice bishyashya ariko ntago navuga ko zo ari nshyashya. Hari nk'iyo bita Matayo High School, hari indi yaba Ivory bita Ejo, hari n'indi bita Njye n'Urukundo nayo. Ndumva imishinga yayo ni myinshi. Natwe hano The Kigali Record turakwakiriye, ni show yacu ita The Kigali Record show 3Question show, aho tukubaza ibibazo bitatu. Uyu munsi noneho twahinduye gahunda, babaga bazi ko ibibazo twabiteguye ariko uyu munsi noneho hari akandi gashya. No, ni wowe uri bwihitiremo mu bibazo biri hano birindwi. Urahitamo udupapuro dutatu tukuri imbere, ubundi utume ibyo bibazo ngiye mbikubaze. Izere ko nta kibazo wirekure, utubwize ukuri. Nta kibazo rwose. Okay, Lavry, wahitamo? Iki kinini sura cyagiteye ubwoba. Okay. Lavry ahisemo ibibazo bitatu. Katurebe. Lavry, ugize amahirwe yo guhindura izina ryawe wakwitwa nde? Ndumva ntago nabyita amahirwe kuko ntago narihindura riranyuze. Izina mfite riranyuze. Ushatse nko kurihindura none atari nk'amahirwe, ari nko gushaka guhindura izina kubera nk'ikintu runaka ugiye gukora udashaka gukoresha Lavry, wahitamo nk'irihe rindi? Nanjye njya nibaza umusaza bita Lavry, ndamutse nshaje nkumva umusaza bita Lavry nabyo. Ariko nshobora kwitwa hari utuzina nka twa Jack, Kevin, amazina nk'ayo niyo nshobora kwita. Lavry ushatse kuvuga ko waba umusaza yitwa Kevin. Ariko birarutaho kugira ngo yitwe umusaza yitwa Lavry. Wakwitwa umusaza yitwa Kevin. Ako kari gafite aka sub question nako wenda bisa nkaho warunabigushijeho. Iyo uza nko kuba DJ wari kwitwa DJ nde wenda ntabwo wakwitwa DJ Lavry? Nanone ndumva bitanga iryo zina rero niryo nari kwitwa rwose. Wari kwitwa Lavry cyangwa DJ Kevin? Sinzi niba njye mba numva ga soundinga neza, wenda sinzi, wenda mwe uko muba mubyumva, ariko mba numva ko iryo zina rijyanye n'ibintu bya entertainment. Natwitwa Lavry kabisa. Reka dukomeze show yacu ariko biransekeje ukuntu wahisemo Kevin. None ariko wahisemo ku bintu bijyanye n'amazina, kandi njyewe mba napanze utuntu twinshi, sinzi impamvu nanone biguye ku izina. Ni irihe zina ry'umukobwa wumva riri sexy ryiza pe nawe wumva rigukurura nk'umukobwa
nakaye kazina kumukobwa wumva kari sex ukuntu hari nka sisi hari nka kate hari nka Nola nana hari utuzina nyine tuba tutufinye kitari ikizina kirekire ariko tuba rutuzina tugufi ariko kuri ibyo bintu uvuze reka nkubaze kantu ka ka experience gato usanga nk'umukobwa witwa Soso atari Soso ugasanga yitwa Solange ugasanga Nana yitwa nka Nadine ariko babihinye kuki wowe prefer utwo tugufi ya gutyo utavuga ati njewe ntabwo ari uko ntari kumva ko Nana yaba yitwa Nadine cyangwa Soso ariko byibuze iyo baduhinnye wumva ari akazina gasaba ndinga neza niyo mpamvu rero okay uri muragenda umfata hato na hato reka nze nohereze iki kibazo ni kirekire niwe wakitiyemo rwose biranajyanye uzi guhitamo muri make ufite umukunzi nawe ko meze nk'umuntu banje kubitekereza fite nago navuga nyine hari wo ndi kugerageza ngo ndebe ko byavamo ntago biri ari ibintu byo kupfa guhubukira niyo mpamvu rero hari wo ndi kugerageza ngo ndebe ko byazakunda kubera ko hari ikindi gihe nigeze kubicamo ariko ugasanga biragoranye niyo mpamvu rero ntahita mpubuka cyane ngo mbyinjiremo hari uwo nkiri kugerageza ndebe ko byavamo okay uravuze ati hari igihe byigeze kumbaho bise bijyana neza n'ikibazo cya kabiri kuko nari ngiye kukubaza ati n'uwa mbere mwakundanye cyangwa hari n'uwo mwigeze kubigerageza ntago navuga ko ari uwa mbere cyangwa uwa kabiri niyo mpamvu nanjye nakubwiye ko nanze kwirirwa mbihubukiramo kuko nigeze kubicamo rero ntago biri ari ibintu byo guhubukira kuko ubwa mbere niba byarafeyirinze ubu ngubu noneho ndagira ngo ndebe ko byazaba ibintu bifite gahunda binamara igihe kinini Lavri ndumva ubwo wabiciyemo ufite experience ndashaka kutugereranyirize hagati urumva ko atari uwa mbere na nubwo ari n'uwa kabiri uwa mbere mwamaranye igihe kingana gite ari uwa mbere n'uwa kabiri ni uwe mwatindanye ko nabirambye mura uwa mbere twamaranye imyaka itandatu uwa kabiri tumarana imyaka itatu urumva uwa gatatu rero niwe ndi kugerageza ngo ndebe ko byazaba ibintu birambye uwa mbere njyewe reka bari we nkubazaho kuko ari we mwamaranye igihe kinini mwatandukanye byatewe nandi muri uko gutandukana kwanyu nimba ubyibuka byaba byaratewe nawe cyangwa nawe ntago njyewe kuko icyo gihe bwari bwo bwa mbere nari ndi seriye cyane nawe yari seriyeze ntago rero navuga ko ari njyewe wabiteye cyangwa ari we wabiteye habayeho kutamenya kubera ko hari ibyo yaketse noneho yabikeka ntabimbaze kandi ubundi relationship bisaba kuganira noneho atabimbaze yakomeza kubibika nanjye ntago nari kubona uburyo nisobanura atambajije cyangwa ngo menye icyo nkosora ntabwiwe ikosa ndabyumva igihe cyanyu cyari igihe cyiza kuko imyaka itandatu kuyimarana n'umuntu mwamuziranye ubuzi ibyiza bye ubuzi n'ibibi bye none ndajya nkubaze akabazo k'agasabu ka nyuma hagati yabo babiri wambwira nk'ibintu bitatu uwa mbere yaratandukaniyeho n'uwa kabiri nimba ubyibuka byaba byiza cyangwa bibi nta kintu kinini bari batandukaniyeho kuko njyewe iyo ngiye kureba umuntu dukundana mba mfite ibintu bisa nkaho bisa kuko ntago nkunda umukobwa usamara cyane si nkunda umukobwa utari seriyeze sibyo si nkunda n'umukobwa ukunda kwiyandarika nkunda umukobwa nyine wa wundi ushobora no kubona tutanari kumwe ukavuga turiya mukobwa ari
aramwubahisha nyine wa undu kubahisha hari hose bitari ngombwa ko mwaba munari kumwe sa nkaho uhisungira karite z'umukobwa ariko se umurabo ngabo ibyo byose ntago wabuze umwe wari ufite karite nziza irengeze kuyundi kuvuga ati umukobwa wenda asa neza mu maso cyangwa bijyanye physically ndashaka kukubaza ibintu biri physically ntago ngendera nko kuri ibyo byo kuba ari serie cyangwa serie zo kuko physically uko bari bameze niki yaratandukaneho nundi yarateneza mu maso yara abantu ntago baba batandu nago babahuye wa mbere yari inzobe yari imibiri yombi sibyo wa kabiri we yari inzobe urumva deja ibyo byo baratandukanye sibyo ubwo ntago wavuga ngo gunkunda ngo ni ingi cyangwa iki ahubwo nahita nkubaza uyu wa gatatu uri kugerageza ni inzobe ni igikara yabasa nuwa mbere cyangwa asa nuwa kabiri gatatu gatatu ni imibiri yombi nawe wagerageje karite zose zose nagiye rafri ikiganiro cyaryoshye umpaye amahirwe wahitamo akabazo kamwe muri atwo tuntu nk'umuntu wanjye nakanje nkwisabiye nakanje nkwisabiye ntabwo ari akakigali record 3Question show kuko yo wayitsinze mpa amahirwe y'akabazo kamwe hariya nk'umuntu wanjye ni kamwe akabazo uhisemo karanshimishije cyane haramutse habayeho nk'igitangaza inyamaswa zikavuga nihe nyamaswa ubona yagitera story n'abantu kurusha izindi ngiye buriya nakuze numva ko bakamere ari akanyamaswa gakaze cyane buramba numva ko byanze bikunze buri umunyarwanda wabihimbye ntagaruka atafite ubwenge mba numva ko gakwavu ari akantu kaganira cyane atagakwavu niko kaganira none se ushishoje neza mbwira umubare w'inkoko zakwica inzovu inkoko umubare wazo reho ukuntu inzovu ingana urebe n'ukuntu inkoko ingana ni nka zinga ubona zakwica inzovu bajya bavuga ko babiri bishe umwe ariko sinibaza inzovu ishobora kubirimo nk'abantu nk'ijana nshatse kuvuga ko inkoko ebyiri zakwica inzovu ubwo nshatse kuvuga ko niba babiri barishe umwe inzovu ikaba irimo nk'ijana ubwo ufata ku ijana ugenda ushyiraho babiri ibyo bintu nzabiperereza bimenye this is the Kigali record 3Question show twari turi kumwe na Lovely mukore subscribe share ubundi mudukunde turi kumwe na Kagaruka ciao.